Ndagushuje kandi nkuhaye ikaze kuri Hodari Empire, aho igisobanuro cy'intwari ari ukuvuga ku bw'inyungu rusange gusa. Uzaba akiriho Supiriye uzwi nka Jihadi, Ishimwe François Xavier, Kwizera Nesto uzwi nka Papa Nessa ndetse na Kalisa John uzwi nka K John, kuri ubu ngubu bakaba bajurira igihano cy'igifungo cy'imyaka 3 ndetse n'ihazabu ya miliyoni 3 z'amafaranga y'u Rwanda bakatiwe kuri buri wese, nyuma yaho ndetse banahamwe n'icyaha cyo gusakaza amashusho yerekana imikoreshereze y'ibitsina hakoreshejwe mudasobwa cyangwa se urusobe rwa mudasobwa. Urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro rwabahamije icyo cyaha, aho isomwa ry'urwo rubanza rwabaye ku itariki ya 27 Gashyantare 2026. Urukiko rwakomeje rwerekana ko kuba Ishimwe François Xavier ari we wari ufite muri telefone amashusho ya Yampano ndetse n'umugore we batera akabariro, kandi ari we wagiye agenda ayakwirakwiza mu matsinda ya WhatsApp, bityo ko nabyo bigize icyaha arimo agenda akurikiranwa. Urukiko kandi rwakomeje ruvuga ko Kwizera Nestro ngo yagize uruhare ubwo yashakaga amashusho ya Yampano, maze nawe yarangiza akagenda ayahereza Kalisa John, nabyo ko biri mu bigize icyaha. Naho kuri Kalisa John, urukiko rw'ibanze rwavuze ko kuba yarasabye ayo mashusho ariko akayerekana abandi, bityo nawe ko byari bigize icyaha, ngo nubwo nta muntu Kalisa John yigize ayaha, bityo we akaba akurikiranyweho kugenda ayereka abandi. Ku ruhande rwa Jihad kandi, umucamanza yakomeje avuga ko kuba afite urubuga rwe yishingiye ruhurizwamo abantu 989, kandi bose bakaba barashangijwe ayo mashusho ya Yampano, ngo nubwo atari we nyir'ubwite wayatanze, yatanze urubuga rwakorewemo ibyaha. Ikindi kandi rwakomeje rugaragaza kuba Jihad yarafashe agace gatonya, ariyo screenshot, akagashyira kuri status ye ya WhatsApp, akanagakoresha mu biganiro, nabyo biri mu bishimangira ko yari afite umugambi. Urukiko kuri ubu ngubu rukaba rwarategetse icyo gihe ko Jihad, Nesta na Kejo bahamwa n'icyaha cyo gukwirakwiza amashusho y'urukozasoni. Kandi umucamanza yibukije ko ababuranyi bombi bafite iminsi 30 yo kujuririra icyo cyemezo, mbese ubwo ni imyanzuro yafashwe muri urwo rubanza. Kuri ubu ngubu Jihad na Nesto bafungiwe mu igororero rya Nyarugenge, bahise bajuririra icyo cyemezo basaba kugira ngo bagirwe abere kuri icyo cyaha. Ubu ngubu urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwamaze kwakira ikirego, none ntibarahabwa itariki yo kubasha kuba bajuririraho baburana ubujurire bwabo. Ayo nguko, iyi ni Hodari Empire, aho igisobanuro cy'intwari ari ukuvuga ku bw'inyungu rusange gusa. Mukomeze mukande subscribe, like, share, comment kugira ngo ubane natwe mu bindi biganiro. Ndagushuje kandi nkuhaye ikaze kuri Hodari Empire.